turabakiriye mu kiganiro Iwacu Talent, tumajije kumenyera ko dufite abakunzi benshi mwagiye mudutuma ku banyempano batandukanye, niyo mpamvu tugenda tubibakorera buri munsi ndetse dukomeje no kwifuriza weekend nziza. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa akaba ari umuririmbyi ku giti cye ndetse akaba n'umuririmbyi muri Gisubizo Ministries. Arakomeza twibwira. Murakoze, nitwa Elize nk'uko wabivuze bigira Imana. Ndirimba muri Gisubizo Ministry, aririmba muri Four Square Gospel Church, muri worship team yawe yitwa Joyous Melody. Elize, ibyo bintu ni byinshi, bihuza gute? Biroroshye. Gisubizo Ministries tugira practice umunsi waho ku wa mbere no ku wa gatanu, Joyous Melody tukagera ku wa kabiri no ku wa gatanu saa kumi, Gisubizo ni ku wa gatanu saa mbiri. So biranyorohera, nta kibazo. Ibyo aribyo byose, ntago watangiriye icyarimwe muri ayo magroupe cyangwa se aho hose? Ntago watangiriye icyarimwe, ni hehe wahereye cyangwa se watangiye ryari? Banza tubwire igihe watangiye, ubone kutubwira ahantu wahereye. Nahereye muri Kongo Ruguru, ni murenge Iwacu. Natangiye kuririmba muri korali y'abana, curanga mvuza ingoma ariko nanaririmba. Then nkomereza mu Rwanda Kimihurura mu rusengero rwa Selpar, ariko aho naje kumenya talent yanjye neza neza ni mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu. Niho namenye talent yanjye, ntangira kuba worship leader, kuyobora indirimbo, gukoresha ama practice. Yeah, naho ngaho. Exactly, waje guhera mu yihe group, atari kuvuga ngo urusengero runaka, wahereye mu yihe uririmbo? Nahereye nyine muri urwo rusengero rwa Selpar Kimihurura, habagamo worship team yitwa Penuel, habamo korali yitwa Ebenezer. Izo nizo naririmbagamo. Gisubizo yayisizamo, niho Gisubizo yatangiriye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu kugeza uyu munsi. Byumvikana ko muri izo zizwi kugeza ubu wahereye muri Gisubizo. Izizwi kugeza ubu nyine nahereye muri Gisubizo mu bihumbi bibiri na gatanu. Kera. Yes. Elize, dushaka kuba twakubaza duti, kuririmba byaje nk'impano cyangwa se ni umuhamagaro? Ni byombi. Ni umuhamagaro kandi ni impano. Icyabanje ni iki? Habanje impano, ubu ngubu byabaye umuhamagaro. Birumvikana. Ese Elize, usibye kuririmba muri aya magroupe, uri n'umuririmbyi ku giti cyawe? Ndi umuririmbyi ku giti cyanjye, nuko sindakora konseri. Igihe kimwe kera mu bihumbi bibiri na gatandatu na karindwi, nigeze gukora konseri turi abantu batatu, njyewe n'uwitwa Zawadi yagiye muri Amerika, ni umucuranzi wa Gisubizo, n'uwitwa Birege ya Patrick. Tugeze gukora konseri twihuje turi groupe, iba nziza ariko tuza gutandukana, baragenda umwe agiye aho undi ahe, ariko tuguma muri Gisubizo twese. Ubu rero ndateganya nanjye gukora konseri. Sindi babwira igihe cyangwa umunsi tariki, ariko bindi mu mutima, kuko maze gukora indirimbo. Hariyo nakoze ubushize yitwa Jesus Number One, irahari. Hariyo nigeze gukorana n'umuririmbyi witwa TMC wo muri Dream Boys yitwa Ku Ngoma, irahari, ifite na video ya n'izindi ziri muri studio. Elize, ngiye menya indirimbo zawe vuba. Ese watangiye kuririmba ryari ku giti cyawe? Urumva icyo gihe nkubwiye muri 2006-2007 niho twari twarakoze indirimbo na n'uwo abo bagabo witwa Patrick na Zawadi. Ariko ubu ngubu aho natangiriye izanjye, kandi indirimbo ya mbere nasohoye Ku Ngoma twayikoze mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu. Iyo ya kabiri Jesus Number One nyikoze ubu ngubu mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani mu kwezi kwa cumi na kabiri. Yes. Hari igihe abakunzi bawe baduhamagaye baratwandikira
bavuga muzatumire Rize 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 none uyu munsi ndakeka ko babaye nk'igisubizo kuri bo. Gira akantu gatoya uririmba ubereke Elize ko bamubonye, wereke ko Elize twamutumiye nkuko babisabye inshuro nyinshi. Akantu gatoya kuri iyo ndirimbo yawe ya mbere, ndumva nahitamo Jesus number one. All right. Okay, iragoye kuririmba ariko let me try. Jesus number one, number one, number one, number one, number one, number one. Yes, Imana yawe inganite, ninini cyane, ninini cyane. If you see me dance, I dance like a winner, ma. Sing. Amen. Ndakeka ko abakunzi ba Elize rwose abakoreye umugoroba cyangwa se mugize umugoroba mwiza ko twamutumye nk'uko mwagiye mubidusaba, nk'uko mwagiye muduhamagara mutwandikira. Niyo mpamvu twamutumiye kuko tugenda tubagezaho ibintu byiza ndetse ku gihe mwabisabiye. Twakomeza tubaza Elize, tuvuye gato mu muziki, Elize ubundi ni umuntu ki? Ese Elize stati yawe ni iyihe? Urubatse, uri umusore? Oh my God, ndubatse. Nakoze ubukwe mu 2013 itariki 7 z'ukwa 12, urumva natangizanye na 2014. Mfite abana babiri, umwe yitwa David afite imyaka 4, undi yitwa Davina afite umwaka umwe n'iminsi mikeya. Abantu mwajyaga mutekereza ko Elize ari umusore, mwisubize nyine, mwisubize, mwisubize. Arubatse, afite abana babiri nk'uko bitubwiye, n'umugore umwe cyangwa barenze umugore umwe? Okay. Elize, apart y'umuziki ukora ku giti cyawe ndetse ukaririmba no mu magrupe atandukanye, akazi kawe ka buri munsi ni akahe? Akazi kanjye ka buri munsi ni umuziki. Nta kindi kintu ukora? Ni umuziki, nibyo bintunze, nibyo nkuramo amafaranga, nkarya nkambara nkasa neza. N'akandi kazi ako ariko kose kabonetse ndi eboye kugakora ndagakora. Byumvikana ko ari nacyo kintu kigushimisha cyangwa se ariyo entertainment yawe iyo uri kuririmba wumva uguwe neza? Bidasanzwe, banguwe neza cyane, nicyo kintu nkunda kurenza ibindi byose. Elize, usibye kuba uririmba, hari ikindi kintu uzi nko gucuranga byerekeranye n'umuziki? Byerekeranye n'umuziki, piano. Ahatari abandi bacuranzi nacuranga nkaririmba kandi bikagenda neza. Ahatari abacuranzi bakomeye ni ukuvuga ucuranga iyo badahari? Ncuranga l'absence yabo nyine, kuko ngenda ndarimba nabo bagacuranga. So iyo badahari ndacuranga nkanaririmba. Ni ukuvuga ko ari cyuzi uzi kuririmba kurenza gucuranga? Kuririmba kurenza gucuranga. Yes. Elize, ni iki kintu ukunda kurya? Oh my God, kurya umuceri n'ibishimbo na kawunga n'ibishimbo, inyama zo ndazikunda. Kubigize byose nibura hitamo bibiri, ku buryo uramutse usuye umuntu yavuga ati ibingibi ntabwo bigomba kubura? Ni umuceri n'ibishimbo bigomba kuba bihari. Nzi ko ahubwo ari inyama n'umuceri kuko nizo wabuze gukunda cyane. Inyama zo nzirya zaba ari ziri zonyine cyangwa ziri kumwe n'ibindi bintu. Umuceri sinaburya wonyine, ariko uri kumwe n'ibishimbo naburya, uri kumwe n'umuceri n'inyama naburya. Watubwiye ibyo ukunda kurya ariko ntabwo wigeze utubwira ibyo ukunda kunywa. Niki kintu ukunda kunywa ukumva kikugeze ku nyota? Ndagifite hano. Mfite koka. Iyi koka ndayikunda sana. Abantu benshi bakunda kumbwira ngo ni mbi, ariko ndayikunda. Ikindi kintu kitari koka ni iki? Ikindi kitari koka ni amata. Ubwo umuntu wasura yaba afite koka mu gihe cy'ubukonje nako ni byose? Ikintu nkunda cya mbere ni kofi. Kofi, koka n'amata, nicyo ukunda kurusha ibindi? N'amata, ni kofi kuko ndayinywa cyane. Wow, ni ikinyobwa cy'abasirimu.
Ehoze yo tuvuze gospel ntago abantu benshi bumva ko ari ikintu cyatunga umuntu ntago abantu benshi bumva ko ari ikintu kirimo amafaranga gira ikintu bivugaho gospel tubona wambara neza tubona uri smart kandi batubwiye ko nta kandi kazi ufite gira ikintu bivugaho ya muri gospel harimo amafaranga cyane urebe utarebe no kuri Elise urebe no kubandi basitari bo muri gospel benshi bafite amafaranga bafite amamodoka bafite everything that means abavuze ko hatabamo amafaranga ntayo babonyemo nyine kuko umwe aho waronke ubundi se waronkera ariko ngiye ndamya neza ko harimo amafaranga kuko ngiyewe ndaririmba nkabona amafaranga ntago aho ngaho umuntu wese ahita asobanukirwa yavuga se ujya muri konseri ukarimba bakagwa amafaranga kuko konseri nazo ntizahoraho ni iki kintu gihoraho uvuga ngo gospel yunguka gutya muri ubu buryo ubu n'ubu okay iyo turimbye muri konseri baduha amafaranga iyo turi abatumirwa ahantu runaka baduha amafaranga no mu churches dukoramo nkanjye nkora muri Four Square ndi umukozi muri Four Square ngomba guhembwa ku kwezi yes ntabwo twari tumenyereye ko abaririmbyi cyangwa se urusengero ruhemba abantu b'abaririmbyi Four Square iri ku rundi rwego rutandukanye n'izindi sengero niko tubigenza twebwe umuririmbyi ujya guhembwa ibyo ari byose hari urwego aba yagezeho ba bantu b'abaririmbyi bakiri hasi ibyo byose ntabwo baba babona amafaranga ahagije bahemba umuworship leader nyine uyoboye abandi yes naho baririmbye ku giti cyabo b'abantu batarazamuka ufite ikintu wababwira hari igihe bagera hagati bagacika intege kandi ibyiza biri imbere kuko ntago umwana avuka uyu munsi ngo yuzure ingobyi ni ukudacika intege ya kudacika intege kubera ko natwe aho tugeze ntago turagera kure cyane ariko tugeze twagiye tuzamukira mu birenge by'abandi bantu twabonye nyine baririmba bashyizeho umutima tukabikunda tukaza ku discovering impano natwe ziturimo ikaba umuhamagaro ukadutunga yes hari umuntu wabwira gutyo ariko burya umurongo wo muri bibiliya ujya wemeza cyane kurenza uko umuntu yakubwira ati ko haje akumva yikuye hano hafi nta murongo wo muri bibiliya wa motivation wabagenera hari umurongo uri mu ba Efeso ibice bibiri umurongo wa cumi havuga ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo ni ukuvuga ngo ibi byose dukora imirimo myiza dukora ari iyo kuririmba imirimo myiza ni iyi Imana yateguye kera muri Kristo Yesu tuyigenderemo itubere ubuzima yes murabyumva ba baririmbyi bagitangira cyangwa ba baririmbyi bitinya iyo ni motivation umuririmbyi mugenzi wanyu yabahereza ntimucike intege ibyiza biri imbere kandi nk'uko abanyarwanda bavuga nta mwana uvuka ngo ahite yuzura ingobyi erze ushobora kuba ufite umurorumodo mu buryo butandukanye ari mu buzima busanzwe cyangwa se ari uwo muri gospel warebeyeho waba ufite umurorumodo mfite benshi mu buryo bw'ijambo ry'imana uwo nita rorumodo wanjye ni uwanyigishije ijambo wa mbere ari we Apostle Meshach ari marume ni anko wanjye niwe aho natangiriye muri Cell Park imihurura niwe wandeze niwe wankujije ibintu byinshi mbona ngezeho mu bumana urwego ngezeho mu gukorera Imana niwe wampushinze so kenshi mureberaho kenshi turaganira kenshi ni nawe wantoje rero kunywa kofi uwo niwe watumye nkunda kofi iyo tukwicaranye tunywa kofi akambwira akansomera bibiliya akambwira so ni rero umudu wanjye mu ijambo no kumenya iby'ubu bwami bw'Imana hanyuma mu kuririmba ari umugabo ari muri Hollande witwa Mwungura Alex niwe muntu twakuze tureba ibyo yakoraga tumuzamukiraho hanyuma kuri ubu ngubu mfite abandi benshi mfite abanya South Africa hari umugabo wo muri South Africa witwa Soli Mathangu uwo mugabo
njye nifuza kuzahura nawe tukavugana. Yigeze kuza muri konseri ya Pasia, ntitwabonanye ariko ndamukunda. Fitu undi muri iyi minsi uri ku mutima yitwa Travis Green, ni umunyamerika nawe ari ku mutima wanjye. Ese utuye hehe? Ntuye i Remera. Remera hafi ya Stade Amahoro. Gira ikintu ugenera abakunzi bawe. Ikintu mbagenera, ndabifuriza kuguma gukunda Yesu no gutekereza cyane cyane ku rukundo yadukunze. I Golgota ku musaraba yahameneye amaraso kugira ngo dukire, dukurweho ibyaha. Ndabifuriza rero umugoroba mwiza no kunezererwa mu Mwami. Ni iki kintu bateganyiriza muri iyi minsi? Bicare bakiteguye bavuga ati turi ready, aduteganyiriza konse, indirimbo nshyashya se? Ni indirimbo nshyashya. Ubu ngubu naratangiye studio, indirimbo nshyashya iri mu nzira, iri kuza. Uzasohoka ryari? Nzakubwira mu kiganiro cy'ubutaha. Vuba cyane ariko. Ese ugira umuntu umwe usuhuza muri famiye yawe? Nubwo kera basuzaga ku maradiyo atandukanye, Saruse n'izindi zose, iyi munsi muri interview gira umuntu umusuhuza muri famiye yawe. Umuntu usuhuza muri famiye yanjye, ndasuhuza mushiki wanjye yitwa Maneza n'umwana witwa Mugisha Prince. Ndabasuhuza cyane. I love them. Mushiki wa Elize natwe turamusuhuje cyane. Arakoze Elize. Nk'ibisanzwe tubatumira abanyempano batandukanye, abahanzi, abo mwadutumyeho turabatumira kandi tukabatumirira ku gihe. Kora subscribe niba ukunda ikiganiro cyacu, ukomeze ubone amakuru ku gihe. Murakoze, nawe utaha.